Ajinga ngaya umuntu wanzu witwa Bruce Melody na The Ben. Ibintu muziki nyarwanda amateka batari biteze ko bashobora kuzahurira ku rubyiniro bagiye hano muri Bike gukorerayo igitaramo. Twitega icyawe ryari cyangwa n'inzozi zitazashoboka kuri wowe. Buriya rero Bruce Melody na The Ben bose uko ari babiri umwe mufata nka Kiza Besigye undi nkamufata nka Bobby Wine igiye nkifata nka Museveni ngo byo subiyemo ibyo bintu. Bruce Melody na The Ben umwe mufata nka Kiza Besigye undi nkamufata nka Bobby Wine igiye nkifata nka Museveni ngo mu muziki cyangwa urebye ibintu Bobby Wine akora n'ibyo Kiza Besigye yakoraga akavuyo akajagari kwerekana ko yahuruje abantu ari kutsinda amatora ni Museveni rero ngangeze tumye nsonza Bruce Melody amazi ashyushye ntabwo yotsa inzu ntushobora gufata amazi ashyushye ngo yamene kwibati ngo ibati rishye ariko ufashwa gufata igisirira ukagishyira ku ibati ugasanga ibati ryapfumutse rero ntugakangwe n'umutigito w'amazi agira ngo pu ukagira ngo nuyamena ku nzu ari ikiri bubi akareka aso rwose imyaka irashindi gataha sinzi leta gakumba kuntu yabyakiriye kuba agusize nta mugeni mubana mu nzu cyangwa umugore ukirara uhinnye amavi rwose banditse kane ibyo niba nta kintu yabikubwiragaho simbizi ariko buriya igisubizo naragitanze nuko ako mugeni kuki mumushaka rimwe mushaka kuzamutereta kuki muhora mumumbaza jewe ndashaka kuzabaza abanyamakuru ntago umunyamakuru n'umwe ashobora kumbaza atambaje ibyo kibazo ese burashaka kuzamurebura ari guhetsa amafaranga ufite agenda guhishira ariko washaje erega ikibazo ni kimwe mu cyongereza baravuga ngo age is number imyaka ni imibare ikindi wambazaga nacyo cy'ubukwe ndabona navuze n'ibindi nubwo ibyo byabayeho ariko nanone sinabura gushimira fiance wawe oya sinabura gushimira bariya bakongomani b'uruhande rwa Kivu zombi Kivu y'amajyepfo na Kivu y'amajyaruguru birwanyeho nibura uyu mwaka bari bararenganyijwe banga guheranwa n'akarengane bafata umwanzuro wo kwirwanaho n'abakongomani ariko buri yibonye umunyafurika mugenzi wawe yirwanaho nabyo birakunezeza birwanaho uyu mwaka ubasigiye Goma ubasigiye Bukavu ubasigiye na Uvira nabwo n'ubugabo nabo ndabashimira kandi bigiye no gutungana nabo barambwiye bati utazarongora tutaje mu bukwe bwawe ni mutegereje nuramukurongoye tutaje mu bukwe tuzaguca ntabwo nshobora rero ni mutegereje kujya barongora aho ngaho ubwo bukwe bushobora gukorerwa ahantu habiri iza bushobora gukorerwa mu Rwanda bwamara kugira kurangiraho tukabuzana n'Igoma cyangwa Bukavu kuko barabinegetse kandi numvira abafana banjye biteguye ibintu bitatu yego mu mubiri iyo wambaye umubiri kwisi uhora witeguye ibintu bitatu icya mbere uhora witeguye guseba uhora witeguye gufungwa uhora witeguye no kurya ideni guseba gufungwa kurya ideni nta muntu kwisi udaseba ntawubaho ntabwo wabonye Donald Trump bamukubita isasu yiyamamaza perezida w'igihugu ntabwo wabonye Joe Biden ari perezida w'igihugu agwa hasi nawe nakubonye useba rega utubwira umwaka uzarongorera mukarangira ubwo nanjye nyine nuko ndi ikiremwa muntu waririmbye cyangwa yewe naririmbye kuko ari igihe bari bazi noneho kuko Element ntabwo bari bamusobanukiwe njya kumupresentinga ampulisi kumupresentinga muri rokorangwigi yabo kuko indirimbo ye bari bayizi ariko wenda umuntu ashobora kubaza indirimbo atazi iki umuhanzi live none mbanza no kumasobanura ni haje cya gihangange cyaririmbye ya ndirimbo kuko umwana arakora neza nitubyemera se turabyemera nuko rero reka kuvuga ngo ntabwo naririmbye yose naririmbye umuyaga bagiye kuri stage urarimba indirimbo irarangira ushyiramo n'indi YouTube yanjye Super Manager Vibes bajyeho andika ngo Super Manager Vibes wandikemo Super Manager Songs andikamo Super Manager Songs urayibona hari za share atari ya indi ya babada ako se wowe ufite ikibazo yes reka nizere ko gahunda zimeze fresh sana nizere ko muri mushimanya gasani natwe nuko turakomeye turashima Rurema mwaka urangiye neza cyane dusize amahoro
nawe umwaka usize amahoro. Shima Nyagasani ariko ugire n'umuntu ureba umugereho ashime Imana ko yahuye nawe muri uyu mwaka urangira. Urebe mu bakene, idini y'urukundo niryo dini Imana ishaka, idini ifasha imfubyi, abapfakazi n'abandi n'abakene n'abatamerewe neza n'ubuzima. Kuri screen zacu turi kumwe na Super Manager, King of the King, King of YouTube, King of everything ni Kigali. Super, welcome again my brother. Giza amahirwe yo kongera kumvugisha nawe. Ego. Imana ishimwe. Uko umwaka kuba urangiye ugasoza uvugana na King of umva ko nawe ntabwo woroshye. Turi hano kuri abayita Nova. Nova kabisa, hano nabonye heza cyane. Nahabonye. Banza werekane ya screen urebe ko niho turimo kurebera imipira myiza cyane. Ndaza kwicisha mo ndayibereka kabisa. Ubu ni Zimbabwe na Angola ni kimwe. Yego. Abyumvishije? Screen ureba rwose ukagera wibereye kuri tele. Kuri tele live. Live. Ubwo rero nagira ngo nkubwire ko ahangaha niho igikombe cya Afrika abantu bakengeyongera bakireba, ariko habonye ko hari ahantu tuba twicaye hasi, abari shaka message, abashaka kwinanura mu mutwe kugira ngo buriya massage ikintu ifasha imitsi. Hari igihe kubera ubuzima butugira bize cyane usanga imitsi amaraso rimwe na rimwe atagenda neza. Ese wari wajya, reka nkubaza akazo, wari wajya muri massage? Ngiye nagiyemo. Wayikorewe n'umugabo cyane umukobwa? Si ngombwa ngo umenye uwayinkoreye. Oya ariko jya unsubiza Super, iyo nkubajije mba mfite amatsiko. Kuko impamvu nkubwiye hariya ubundi massage akenshi ikorwa n'abakobwa. Yego. Kandi abakobwa beza. Igisubizo nakibonye. None se ngiye kukubaza. Wambazaga kandi urumva ariko abanyamakuru ugiye mwaraye. Abanyamakuru muri nk'abarimu. Umwarimu abaza ikintu ngo kabiri guteranyaho kabiri ni kangahe kandi impamvu nayo nkubajije se, hari abakobwa bavuga ati twebwe dukora massage ati dukangura n'umutsi wundi, ntagihe urajyamo kumva umutsi wundi urakangutse. Ubwo rero icyo nagira ngo nkubwire nuko aha ni ahantu hasobanutse mu by'ukuri. Nawe urabona fresh. By the way, wabonye ko haba ari na za portable, babana bakunda portable. Kintu ntuza hari amabiyari, ariko wari uzi ko wabonye ko nyina puru. Nabibonye. Ngewe nagira ngo ntanatangariza aha ngaha iri jambo. Ngewe umuntu wese uzajya uza hano agakina nanjye biyari, ngewe nazajya nsinda mu byo tuzajya twumvikanaho, nzajya mu ibindi 10,000 by'ubusa bitware. Reka da mbivugiye wowe aho uri hose niba uzi ko biyari uyizi, we ngwino kuri Nova, hano yitwa kuri Nova. No opposite na Skol hano ku Kabeza kabisa. Opposite na Skol na ahantu hashya hahitinga ubu ngubu. Ni nomero zabo urazicishaho aho ngaho kugira ngo ushaka kuza gukina pool cyangwa uwiyaminiye kwa biyari mu gihugu, we ngwino ngiye nunsinda Super Manager. Nzajya ako kanya ntabwo ari 10,000, 10,000 ni make, nshyizeho amadolari 10. Amadolari 10 kuko ubwo ni ibihumbi nka 15 gutyo. Nibura nongere kandi urabizi nge ndiha mu madolari, nge ndabyemeye kandi nge sinjya nisubiraho, ibyo nabivuze ndabikora. Uwiyaminiya nomero zanjye za WhatsApp, nanjye ushaka kumbwira ati tujye gukina ni 0784. Ntabwo ari zo guhamagara, ni WhatsApp nyandikiraho 0784 852 987. Ukambwira uti ngenda ndashaka gukina nawe biyari, unono ngewe nunsinda tuzabanza dushete. Niyo twasheta ubusa ngiye nkashyira amafaranga ugashyiraho ntacyo ufite, ukavuga uti reka uzajya unsira n'ubyo twumvikanye nkongereho amadolari. Bakobwa mudukurikiye, izo numero Super Manager atanze ntago ari zo gukina mu gitanda, ni zo gukina kuri biyari please. Umuntu ushaka ko bazajya baza bagakina biyari ahamagare kuri izo nimero. Ntago ari gukina mu gitanda, mumbabarire cyane. Nizere ko byumvikanye. Umuntu rwose wiyaminiye. Hanyuma ndabifuriza umwaka mushya, ndaba Imana ikomeze barinde. Merry Christmas and Happy New Year ku banyarwanda bose bari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda, ku nshuti zacu z'abanyarwanda n'abumva ururimi rw'igihugu cyacu Kinyarwanda. Ndabasuhuza cyane mwese. Badman Super Manager nkuko mu ndeba ndacyahagaze bwuma, buri gihe mura niyuburura nk'ikiziramire. Abandi yo basaza ngenda sazuruka nkamanuka. Mwababwiye nti ngewe ndi nka divayi, uko divayi urushaho kuyitereka
uko iminsi irushaho kugenda niko divayi irushaho kuryoha. Uwo niwe supermanager. 2026 n'umwaka wanjye inshallah wa mugani w'umuyisilamu aravuga ngo mani jadu wajada gitadu wajada ni mu cyarabu ngo ahari ugushaka no gushobora Imana iragufasha bigacamo. Umuzungu aravuga ngo where there is a will there is a way. Umufaransa akavuga ngo kive pe vouloir c'est pouvoir. Umunyarwanda akavuga ngo gushaka niko gushobora. Cyakora uzi ikintu nabonye urushima abandi bastari uri mu bastari bake duhura bumva indimi ebyiri zikoreshwa cyane ku isi, Igifaransa n'icyongereza none n'igiswahili urakizi byabaye mawe. Ni ukuvuga ngo umwe mu basitari bari mu Rwanda batarinjije amasomo ariko icyambere nasoma umugani w'umugande ndabishimira Gakumba n'inka za Gakumba zacikiye. kugira ngo umenye ibyo inka za Gakumba zaraciye. Imana imuhimigisha yuko kandi ndashimira bose Leti Gakumba aho ari mu ijuru. Anashimira ko ibyo yari yarasabye byose yabibonye. Yarambwiye ati umubyeyi ubundi abyara abana akifuza ko abana babona bakuze bagize icyo bavamo yarangiza agatabaruka akagenda kuko yajyaga akunda kubimbwira na mbere akiri muzima nyina akiri mu mubiri. Yego akambwira ati ubu nubwo nazagenda yarabimbwira nabyibuka no ku cyagiye tumuherekeza urabyibuka ko navuze iryo jambo. Yarambwiye ati ntuzababare mwana wanjye kuko igihe cyo kugenda cyo gusaza umuntu abaho kuko urabona uyu uri mu mubiri uri mu buzima uri mu rugendo. Urugendo rwo kurusoza no kuva ku isi. Rero umuntu wese w'umugabo cyangwa tuvuga umudamu umubyeyi wese nako mu mama mu papa aba yifuza kubona abana be bakuza akabona icyo bavuyemo. Ubundi hambere hanigeze kumva ijambo ryiza itadigeno afande bingira yavuze. Ndabyibuka yamukurikiraga urabyibuka ijambo hambere angaha mu cyagiye igihe bari yari afite Mbuto Foundation avuga ijambo. Hari ijambo yavuze muri ati mwaretse tukareka kwandavura umuntu akabaho twagera mu busaza umuntu akabaho agakora agasaza neza. Ura ni ijambo rifite message cyane aho kugira ngo urashaje utangire no kugenda ushaje nabi. Rero buriya ndashimira data ko yashaje neza kabisa. Uyu mwaka wa 2025 wabaye umwaka personally cyane kuri jewe ntago wabaye umwaka mwiza kuko urumva nagizemo ibyago mbura data. Ariko generale en general n'abanyarwanda ntago wabaye umwaka mwiza kuko hari zimwe mu nkotanyi zacu twabuze urabyibuka Leti Afande Kabandana, urabyibuka twabuze Leti Joseph Karemera, twabuze Ingabire Makire, twabuze Leti Gakumba papa. Izo ni inkotanyi zari zikomeye kandi twarazibuze ariko nta kibazo. Ikibi nuko zaba zarasiza imbwa kandi twasigaye turabagabo kandi ibyo basize tuzabikomeza tuzacyesa kandi nawe urabireba nta kibazo kibazo rwose. Imyaka irashindi gataha sinzi Leta Gakumba kuntu yabyakiriye kuba agusize nta mugeni mubana mu nzu cyangwa umugore ukirara uhinnye amavi rwose banditse kane. Ibyo niba nta kintu yabikubwiragaho simbizi ariko buriya igisubizo naragitanze nuko ako mugeni kuki mumushaka rimwe mushaka kuzamutereta kuki muhora mumumbaza. Jewe ndashaka kuzabaza abanyamakuru ntago umunyamakuru rumwe ashobora kumbaza atambaje bityo kibazo. Ese urashaka kuzamureba araguretse amafaranga ufite agenda guhishira ariko washaje. Erega ikibazo ni kimwe mu cyongereza baravuga ngo age is number. Imyaka ni imibare. George Weah yego yakinnye muri Canode ya Wunde ari umwana muto afite imyaka 18 yego aza kuvamo aragenda ajya mu Faransa muri Monaco. Icyo gihe afite imyaka 18 Yoweri Kaguta Museveni perezida wa Uganda yari perezida yego. George Weah aragenda aba umukinnyi mpuzamahanga professional akina muri Monaco mu Faransa. Abantu babyumve iyi ni scenario ikubwira ko age is a number. Age is number. George Weah aragenda ajya gukina atwara Ballon d'Or ku isi ari we mwirabura witwaye wenyine. Arangije aza kuva mu mupira w'amaguru ajya muri politiki wa perezida wa Liberia. Asanga Museveni akiri perezida w'igihugu. Yego.
akiri umukinnyi w'imyaka 18 Museveni yari perezida, aza kuba perezida w'igihugu Museveni akiri perezida, ava ku buperezida Museveni aracyari perezida. None uyu munsi yamwifurije kuzatsinda amatora, wabyumvishije? George we yavuye ku perezida, Museveni aracyari perezida. Egizi namba wabonye uko yateye umupira ni mugoroba, yateye barara yikaraga na Zaratani biriya bintu niyigeze abikora. Ntabwo amwonye wereka guta Museveni, ntabwo wabonye se woye mbwira wabibonye, yafashe barara yikurura cyangwa ati muracyavuga ngo ndashanje, arayikurura ayitereshyira mu kirere arayimanura atya. Egize namba super rero twiganire n'ubundi nk'uko dusanzwe tuganira. Ibyo mvuze abantu baraha. George Weah yatangiye gukina umupira Museveni ari perezida, aragenda ajya i Burayi Museveni ari perezida, ava mu mupira atwara amarondoro aza kuba perezida w'igihugu cya Liberia Museveni ari perezida, ava ku buperezida agaruka mu busivili Museveni ari perezida. Hanyuma Egize ariko mu kinyarwanda baravuga ngo imyaka ni nk'inkorora. Imyaka ni nk'inkorora, iyo ni imigani umva, iyo ni imigani yataye igihe, ni nka yindi vanga umugabo. Oya, iyo ni imigani yataye igihe, ni nka wundi uvuga ngo umugabo arya utwa akarya n'utw'abandi. Ibyo gihe ribira gufunga cyangwa se ribira bikubaza. Iyo rero uvuze ngo imyaka ni nk'inkorora, none ahangaha ngewe ubwanjye ndi mu bantu batangaye, n'abandi bantu batwumva babonye ukuntu Museveni yafashe baro. Ariko wayibonye? Nabibonye. Ngira ngo wayibonye iriya video, wayibonye? Nayibonye. Nayikomentinzeho, ngiye nayibonye kuri nayikomentinzeho numiwe, kuko najyaga numva ko ari muri level zaba nkaba papa wenda inyuma yabo, yafashe bara yidubura yishyira mu kirere cyane inka y'igisa, igarutse arongera ayifata arayidubura ibintu na Zaratani ubu ngubu utamubwira. Rero Egize namba you get what I'm saying? Egize namba super. Tuganire rero nk'ibisanzwe, none reka nkubwire push up ntera. Ushobora kubwira umwana w'imyaka 20 utizitere ntazikore, ushaka mbikora ubwire ngende, urabizi ngende 50 ngende ikinyuma, uzabwira umwana w'imyaka 25 utibikore umugongo uherayo. Ndakakubura umugongo uherayo. Super, tuganire turi mu mpera z'umwaka 2025 nkuko bisanzwe. Nizere ko n'umwaka utakubereye imfabusa cyangwa se wabaye mwiza. Uyu mwaka wabaye mwiza, ariko wabaye na mubi, kuko nabikubwiye ko hari abantu bacu twabuze, ariko niko bimeze, niko umubiri wubatse. Umubiri iyo urimo uri mu rugendo, bera niyo mpamvu abantu bakuru bafite ubwenge bakubwira ngo byara wororoke, kuko uzagenda usiga abawe, kuko nabo basigara izina ryawe barigira gute, barivuga kugira ngo ritazima. Kuvuka kubyara niko kuzuka, burya iyo ubyaye ubuzuka. So ikindi wambazaga nacyo cy'ubukwe, ndabona navuze n'ibindi, nubwo ibyo byabayeho, ariko nanone sinabura gushimira fiance wawe. Oya, sinabura gushimira bariya bakongomani b'uruhande rwa Kivu zombi, Kivu y'amajyepfo na Kivu y'amajyaruguru, birwanyeho nibura uyu mwaka, bari bararenganyijwe banga guheranwa n'akarengane, bafata umwanzuro wo kwirwanaho. Ni abakongomani, ariko buri iyo ubonye umunyafurika mugenzi wawe yirwanaho nabyo birakunezeza. Birwanaho uyu mwaka, ubasigiye Goma, ubasigiye Bukavu, ubasigiye na Uvira, nabwo ni ubugabo, nabo ndabashimira. Kandi bigiye no gutungana, nabo barambwiye bati utazarongora tutaje mu bukwe bwawe. Nimutegereje nuramukurongoye tutaje mu bukwe tuzaguca. Ntabwo nshobora rero. Nimutegereje kugira ngo ujye barongora. Ubwo bukwe bushobora gukorerwa ahantu habiri. Iza bushobora gukorerwa mu Rwanda, bwamara kugira kurangiraho tukabuzana n'Igoma cyangwa Bukavu, kuko barabinegetse kandi numvira abafana banjye. Sawa. Ubwo nuko gahunda zimeze. Nuko gahunda zimeze kabisa. Turaganira na super manager, ngira ngo mwabyumvise, tuganira ibintu byinshi bitandukanye. Hari show visit kunezeza abanyarwanda, ariko ni inama zitandukanye ngira ngo mujya muzibona ko super manager bagira inama ya urubyiruko rugenzi rwe, abashaje cyase abari mu myaka cyane kandi nta nubwo gusaza rega, ni no kutamenya ibanga rya mbere. Wowe ryama neza, uryamire matora Dodoma, uruhuke. Burya matora za Dodoma n'abandi simbivuge ngo no kwamamaza abantu ngo nibagire ngo matora za Dodoma zitandukanye n'izindi matora ziri mu Rwanda zose, kuko zo bazanye noneho ubu ngubu spring mattress. No kuvuga ngo igihuru abantu baba wumva mu rukenyero rw'umugongo ahangaha, aho igihimba gihurira n'igice cyepfo ushobora kuba ubabara, ni matora bazanye ntuza ziriya zimeze mbese zituma aho hantu wumva uryama ukumva umerewe neza. So bavuga ko mu bintu bituma umuntu ashobora gusa neza, gerageza unaryama uruhuke kandi uryame neza. Rero ibanga ryo kuryama neza, ryamira matora za Dodoma. Nuko gahunda zimeze muri rusange. Uretse ibyo byago, ushaka gusohoka usohokere muri Novaronge kabisa.
bahabonye nanjye nabonye banateka neza haha ko wagiye kuza ariko sitonde turagufata ritonde tukwakire ko ari kuri Christmas bayita Christmas mwana niho nakoreye ikiganiro niho nasanze super manager ariko isaha sana bayakiriye neza wabonye screen zihari wabonye portable n'abantu bari classe bahari bateka umuceri ivanze n'inkoko ya danje nyana za ruyenje amutubise shot sha ya danje aha super wowe igitego atsinze sha super tuganire umwaka uretse ibyo byago muri rusange ariko nizere ko wagenze neza wowe uretse ibyo byago nizere ko ari byo wungutse bindi mu mwaka iyo uri muzima buriya ubuzima ni capital ya mbere yego buriya babajije umuherwe uyu mukire wa mbere muri Afrika Dangote baramubwira bati nk'ubu ni iki kintu wifuza kiruta ibindi byose Dangote uzi ijambo yavuze ati ikintu numva nifuza kiruta byose ni icyansubiza mu buto ati youth niko yavuze ngo youth is investment hari umugabo umwe wigeze kumbwira kera nako iyo mvuga kera si kera nuko mbamvuze nyine n'ubundi ni mu 2016 ngire ngo yigeze kumbwira nari nda ahantu bita Mwanza kona ya Bwiru abari Mwanza Tanzania barahareba umugabo umwe yari umusaza atuye aho ngaho ahantu kona ya Bwiru aho ni umusaza uzwi yahoze ari umusirikare wa Tanzania ariko yararitarinze ni generali ariko abana be twaranganaga mu rugero tukajya dukinana umunsi umwe aza kuvuga ijambo sinzarigibagirwa uwo musaza aravuga ngo ngewe ngana nkamwe ngo sinakena nakena ni ngo umuntu mutarara hariho hose ngo kuko nkaye ngo niyo warara mu kiziba nta ngaruka wahura nazo yego niyo warara mu rume nta ngaruka wahura nazo kuko imitsi ntirizinga ubuto amaraso aracyakora rero dukoresha ubuto bwacu neza urubyiruko cyane cyane youth is investment yego youth is investment ubuto bwanyu ni igishoro rwose youth is investment ubuto bwanyu nicyo gishoro Dangote yaravuze reba umuherwe nkuri Dangote bavuga ko bafite miliyari 12 hafi z'amadolari zirarenga sibyo ariko wumvisha uko yavuze baramaje bati ni iki kintu wumva wifuza ati cyansubiza mu buto rero bisobanuye ngo niba uri umuto ufite byose mu biganza byawe buhoro ukorana intego ukazigama nawe ujya kugera iriya myaka witwa umukire kuko narabikubwiye Imana ntawe yaremye ari umukire ntawe yaremye ari umukene Imana ijya kurema yaremye umugore n'umugabo ubundi abantu bose bahera hasi bakazamuka ibintu byose bikomeye umuntu abikora ahereye hasi gake abantu bose tubona bakomeye ikintu cyonyine umuntu ahera hejuru ni imva niyo umuntu acukura ahereye hejuru amanuka hasi ibindi byose umuntu abikora ahereye hasi gake bikazamuka umuntu agakomera ibintu umuntu akora ahereye hejuru no kumanura yaronze yaserike w'ikiramuntu nta kindi muri umuntu wanjye ni byiza kabisa uyu mwaka nabwo urangira reka nshishikarize urubyiruko inshuti zanjye mugabanya akayoga super manager we yavuye ku nzoga rwose nta kinywa burundu yavuye ku nzoga nta kinywa mugabanye ejo bundi nabonye mushuti wawe sinzi nawe mushuti wawe mu tipe yitwa Toxic DJ Toxic yari inshuti yanjye bera no kuri Instagram yanjye abaho rwose twifotoranyije muri agitangira kuzamuka yari kumwe yari we DJ Mira DJ Mpenzi DJ Maruno za 2016 turi ahantu bita kwa Juri hari imbere ya CSS bara nabajyama banje cyane Toxic rero agira gutya agunga umupolisi ahita apfa pe message yawe wabyakira ute bira bintu nk'urubyiruko nko usanga ugiye inama ijambo navuga ni rimwe ibyago biza utabiteguye asigaye ibindi tubirekere ababishinzwe ibyago biza utabiteguye ariko super ntubeshya abantu nanone hari ibyago umuntu ategura ntabwo mvuga ngo ntabwo yabiteguye kubera nako ntabwo navuga ngo hari ibyago byose hari ibyago bibi umuntu yabiteguye nko kurwana umuntu niba ugiye kurwana akagukuramo ijisho niwe wabyiteye ariko iyo utwaye imodoka ntabwo wumvishe uko bavuze ntabwo yari azi ko perezida afata uribuka ko ngo bamuhagaritse ikanga guhagarara yego ariko abapolisi nabo reka mbagira inama icyuma kiraguhagaritse sibyo kandi ni icyuma ukitambitse imbere yamugongeye ku ruhande se cyangwa ngonza ari imbere ngo yari yagiye mu muhanda hagarika gutya urumva mu muhanda hagati biba nabyiza mugani nk'ihagaritse uri ku ruhande nibyo sawa ariko nanone tureke ibyo ni uburenganzira bw'umupolisi guhagarara aho ari hose kubera uko ahagarariye igihugu uburenganzira bwo kurinda ubuzima bwe n'ibyago byarabaye ibintu byabaye nta kindi twabivugaho mani
ni ibintu bibabaje cyane kuba toxique nka DJ ukomeye mu gihugu umwaka urangiye ahuye na biriya bibazo it's so sad. Nagahinda gakomeye cyane. Eh? Nagahinda gakomeye cyane. Agahinda gakomeye ariko narabikubwiye ngo kwisi njya mbivuga. Iyo uri mu mubiri kwisi uhora witeguye ibintu bitatu. Yego. Mu mubiri iyo wambaye umubiri kwisi uhora witeguye ibintu bitatu. Icya mbere uhora witeguye guseba. Uhora witeguye gufungwa. Uhora witeguye no kurya ideni. Guseba, gufungwa, kurya ideni. Nta muntu kwisi udaseba. Ntawubaho. Ntabwo wabonye Donald Trump bamukubita isasu yiyamamaza perezida w'igihugu. Ntabwo wabonye Joe Biden ari perezida w'igihugu agwa hasi. Nawe nakubonye useba rega utubwira umwaka uzarongorera mukarangira. Ubwo nanjye nyine nuko ndi ikiremwa muntu gwikiremwa muntu. Nawe nakubonye useba bro utubwira ngo nzarongora uyu mwaka urarangira. Ndakubona rwose. Nawe nta muntu udaseba. Ari nako kandi mbonera kwihanganisha Rwanda National Police yabuze umukozi wayo n'umuryango kabisa we ni ibyago byabaye nta kundi nyine hasigaye komeze kwihangana nk'abanyarwanda twese muri rusange kubura muvandimwe wacu umunyarwanda uri mu kazi ke. Ntabwo wabonye Sarkozy Nicolas Sarkozy asoreje umwaka muri gereza sha umuntu wabaye perezida w'igihugu gikomeye noneho nk'Ubufaransa. Nta muntu udaseba. Ntabwo wabonye South Africa na Tanzania n'u Burundi byari bizi ko bigiye gukora akazi gukubita ziranye shyamba za M23 abana b'abakongomani barangije babasebya kumugaragara izuba ryaka ariko bagomba kubyakira ko basebye kuko umuntu wese wambaye ikiremwa muntu aba yiteguye gufungwa guseba no gufata ideni kuko nta gihugu cya Afurika na kimwe kitagira ideni. Ndabikubwira iryo jambo ribika nta gihugu cya Afurika na kimwe kitagira ideni. Kuba nabona supermarket afite ideni n'igihugu kirifite nta gitangaje. None se ndishyuzwa ndi umuntu none se ko ngiye norohejwe igihugu bwacyo kirishyuzwa none wari wumva igihugu na kimwe kitishyuzwa. Ejo n'ubundi numvaga bariya bagenzi bo muri Tanzania bakoraga imyigaragambyo babwiraga ngo iki Samia Suluhu ngo kuki wongera amadeni kuki kongera amadeni mu mahanga. Igihugu gifite amadeni menshi. Ejo nahoze mbona muri ntuza muri Madagascar bakuraho nuzuriye ngo amadeni igihugu kisumbirijwe n'amadeni. None se ngiye kukubwira nawe ngo iyo uri mu mubiri ideni igira uryitegura guseba ubyitegura n'ikindi kintu cyitwa gufungwa. Yego ubwo nta guso umugabo ngaseka iki imbohe umugabo ngaseka imbohe kabisa. Ariko abarangirije umwaka muri gereza ni benshi ba Jihad bande bose. Oya bo ni babandi bavugaga ngo hari ababyitera. Jihad se yarabyiteye. Oya nakubwiye ngo statement yawe ndayishubije. Reka kumbaza kuri topic ziciritse zitari ku rwego rwanjye. Super twijeje igitaramo kuva kera cyane kuva wagera ku izi mbuga nkoranyambaga kuva wagera mu itangazamakuru utwizeza igitaramo uvuga ko ufite indirimbo ngo ziteye ubwoba ngo zidunda ariko bakwikirana hafi bakaba indirimbo bazibuze. Maginga yangaya hanyuma se Kampala naririmbye umuyaga. Kampala baririmbye heheze ariko se ubura guhera iwanyu ukajya kuhera Kampala gute? Hanyuma se njya Kampala muri iwacu na muzika ngo iwacu heza ya gitaramo niko cyitwa iwacu heza njyana na Element naririmbaga umuyaga se ngira ngo niwe wakiriye Element none kandi ari jewe wamwakiriye kuri stage waririmbye cyangwa jewe naririmbye kuko ari je bari bazi noneho kuko Element ntago bari bamusobanukiwe njya kumupresenting amprise kumupresentinga muri rokorangwe giyabo kuko indirimbo ye bari bayizi ariko wenda umuntu ashobora kuba zindirimbo atazi iki umuhanzi live none mbanza no kumasobanura ni haje cya gihangange cyaririmbye yandirimbo kuko umwana arakora neza nitubyemera se turabyemera nuko rero reka kuvuga ngo ntago naririmbye none naririmbye umuyaga. Bagiye kuri stage uraririmba indirimbo irarangira ushiramo n'indi YouTube yanjye Super Manager Vibes bajye andika ngo Super Manager Vibe wandikemo Super Manager Songs andikamo Super Manager Songs urayibona hari za Sheila atari ya indi babada ako se ufite ikibazo. Maginga ngaya umuntu muhanzi witwa Bruce Melody na The Ben ibintu muziki nyarwanda amateka batari biteze ko bashobora kuzahurira ku rubyiniro bagiye hano muri Bike gukorerayo igitaramo. Twitega icyawe ryari cyangwa n'inzozi zitazashoboka kuri wowe? Buriya rero Bruce Melody na The Ben bose uko ari babiri
umwe mufata nka Kiza Besigye undi nkamufata nka Bobi Wine igiye nkifata nka Museveni ngo ibyo subiyemo ibyo bintu Bruce Melody na The Ben umwe mufata nka Kiza Besigye undi nkamufata nka Bobi Wine igiye nkifata nka Museveni ngo mu muziki cyangwa urebye ibintu Bobi Wine akora n'ibyo Kiza Besigye yakoraga akavuyo akajagari kwerekana ko yahuruje abantu ari gutsinda amatora ni Museveni rero ngangetse tumye nsonza Bruce Melody ni Kiza Besigye The Ben akaba nakubwiye ngo uka Museveni amazi ashyushye ntabwo yotsa inzu ntushobora gufata amazi ashyushye ngo yamene kwibati ngo ibati rishye ariko ufashobora gufata igisirira ukagishyira ku ibati ugasanga ibati ryapfumutse rero ntugakangwe n'umutigito w'amazi agira ngo pu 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 ukagira ngo nuyamena ku nzu ari ikiri bubi akareka wabyumvishije ayo super ngungu Imana iza kugutiza indirimbo za danje kai kuyatugukira ariko se ko gifite Sheira ni indirimbo urabizi nawe uko bihamya ninge muntu wa mbere wakinye kuri Wasafi TV uwo ngo ukweri sibyo ndabeshya ntago ubeshya sije muntu wa mbere Trace TV nige wayifunguye 2018 ninge muntu wa mbere iriya ndirimbo ya Sheira nubu niyo wareba ukuntu abantu bayireba na comments iriya bayita everlasting song indirimbo itazigera isaza rero nakubwiye ngo kandi game iracyakomeje twije mu ndi mwaka rero niyo mpamvu nakubwiye iyo ujya gusiga abantu urabareka bagasakuza none se wigeze wumva nyirurugo iyo winjiye mu rugo wari wumva nyirurugo asakuza wumva abana bavuga ariko nyirurugo yavuze baravuga bati mwenye wameongea yego rero abafana n'abakunzi ba entertainment bazi entertainer ukuri bazi superstar ukuri narakubwiye ngo ibinyamakuru ku isi cyangwa se bitangazamakuru bikomeye ku isi ni bibiri ibinyamakuru bikomeye ku isi ni bibiri hari Guinness de Record hari na gold.com hari izina ry'umunyarwanda wasangamo ariko iryange ririmo kantu zakagenderaho kugeza ryari ngo nzakagenderaho kugeza ryari none se president iyo yamaze kuyobora igihugu niyo yatakiyobora ntiyubaha nk'umuntu wayoboye cyane rwose ngo rero urishubije rero rigende na supermanager all this gold my friend supermanager ntabwo ari umuntu nduguyango nakubwiye ngo bari yabombo ko ari babiri ari Bruce Melody ari The Ben umwe mufata nka Kiza Besigye undi nkamufata nka Bobi Wine igiye nkifata nka Museveni kuko bariya numuriri ari gutsinda amatora ninde ni Museveni kandi ndi hano izari ikintu ushaka Muso uzatsinda amatora bagiye kuririmba hagana nkubwiyeho bazaririmba none se ngiye kukubaza abaririmbirwa n'abaririmba haraho bagiye ni bahari barahari uko rero ushobora kuzaririmba abantu bararambi batazi none se iyo uterese umukobwa akakurushya umubonye sibwo wishima nibwo wishima urakoze cyane kuko uterese uwo munsi mukagenda mugakora ibyo mukora uravuga uta n'abandi nuko bigenda ubu ngubu ariko ukuruhije ariko ushaka kuba utareta cyane urukumva urugero mpaye nega ndi umugabo udatereta nawe afite ikibazo neza ubwo bawuzi ufite neza ko nari umupede sindi umupede ngende umugabo Imana ndemye muri ethics za kigabo niyo mpamvu nanga bari abantu bitwa abapede nabwo ko umuntu kubyara umwana w'umuhungu ababyeyi ukababwira ngo wabyaye iki bati twabyaye umuhungu impundu ukazihabwa wajya kumva ngo umuhungu wavuyemo umugore ubwo se umubyeyi ntabanza gupfagaza upfa mbere yo gupfa kumva ngo umwana wanjye nabyaye uburenganzira bwabo super utaza kubahungabanya niko bavaka ari uburenganzira bwabo uburenganzira abanyamakuru namwe rimwe na rimwe muzica ariko itangazamakuru nabwo ko nzajya muri koresha mwubaka kuki muri koresha muse no Nyerere Julius Nyerere wa Tanzania yigeze kuvuga ati umuntu nakubwira ngo ni uburenganzira jya umubaza uti hanyuma uburenganzira bwabo wishe ubu umuntu ashobora kwambara ubusa akajya mu muhanda wamufata ngo ni uburenganzira hanyuma uburenganzira bwabo yishe bumureba terisoni utekereza kabiri urumva tourner la langue cette fois va de parler ko mu gifaransa bavuga tourner la langue cette fois va de parler bivuze iki Jukaraga ururimi inshuro zirenze bigira imbere yuko uvuga zabatwara mu ishuri mwese murabeshya uzajyane Melody nge nta shuri nshaka nawe nzakongera uzajyane Melody uzanyongeraho gute by the way nagira ngo mbwire n'abantu
bitabira icyo gitaramo cy'itariki ya mbere cya Bruce Melody na The The Ben. Ben bazajya kubashyigikira n'abana b'abanyarwanda biteza imbere nabo ndabashimira barumuna banjye ni umushinga mwiza waba warakoze wo kwihuza kubera yuko finally eventually entertainment is happiness. Entertainment is not war. Entertainment is not battle. We entertain people and people should be entertained. Yes. So nanjye nzaba mpari kureba barumuna banjye mbashyigikira mbasupportinga. So in one way another muzaze muri benshi tubashyigikire. I like that. Ariko narakubwiye ngo Badman we n'urundi rwego. Urumva ngiye nateguye event yanjye. Hari n'igihe ushobora kuburya wabonye Kaizer Chiefs na Orlando Pirates bikina muri South Africa Stade Ragwa. Cyane. Ushobora kujya ugasanga ako kanya ugasanga Bekari nirasambutse bati nibiki bati ni super winji so mbyungoma nabyo kubitegura neza nkazabaza uko bizabimeze cyangurinde umutekano w'igitaramo ushobora no kutajyayo ubagiriye ubuntu bwo kwicaza kuri kamera soma nabyo kugira ngo wicaje umuntu nko gukandagira hejuru y'igisasu ni nko gukandagira hejuru y'igisasu ukavuga uti iki ni igisasu ubanza guhamagara demining babasirikare bategura uti mutabara akagurunda gakuraho kashwanyuka you get what I'm saying? Yes. Okay. Super nshaka kumenya ibintu 10 inama 10 cyangwa se amahame 10 super manager agenderaho mu buzima bwe bwa buri munsi nubwo waza uturutse he adashobora guhindura anamufasha kubaho ubuzima tubona bayeho. Icyambere mbere ya byose no kwigira kumva ko nta wundi muntu numwe uzampindurira ubuzima. Icya kabiri no kwanga gasuzuguro kwanga gasuzuguro. Icya gatatu ni ukubaha buri wese kuko ntuzi umuntu uzakugirira neza. Yego. Wabyumvishije kuko none aha ngaha ndaguha urugero ushobora kuri mu muhanda ujyana n'imodoka utwara imodoka ipine ri gupfumukiyeho bari yubona basanzwe bagendesha amaguru n'amagare nibo baza kugufasha bagushakira uko risubizwamo babandi b'imodoka bagucaho naho uhagarara ngo akubwire. So ni ukuvuga ngo inyigisho irimo iravuga ngo ubaha buri wese. Icyo ni icyakanga icya gatatu. Icya kane wabyumvishije no kutabwira nabi umugore njye sinjya mbwira nabi igitsina gore niyo yandakaza kuko mbanze ko bavuye mu rubavu rwacu ngerageza guturitinga mujinyo gashira. Urabyumvisha ikintu nkubwiye? Ndabyumvise. Iryo jambo rifate kububatseho babyumve gatanu kuba ntashobora gukubita umugore apana kumubwira nabi ni ibindi kumukubita nabyo ni ibindi. Nshobora kurakara kuko ndi umuntu najya kumubwira nabi nkigarura kuko nzi ko buriya ariko uko tugenda tuganira ushobora kuba ufite ubuzima bw'ibanga ibintu 10 reka mande mbivuge muze bitanu. Icya gatandatu no kwihagararaho. Buriya mu Kinyarwanda baravuga ngo imfura ishenjagira ishira. Buriya ni umuco w'Abanyarwanda ashobora kuza kugusura ugasanga urimo urarya yishwe n'inzara ukamubwira uti karibu akabwira ati merci ndahaza. Ariko burya niko turemye kubera kwihagararaho cyane. Mu gihe umunyamahanga azagahita atangira gufakamiya agakaraba afakamiya kuko bosiko you get what I'm saying? Yes, I'm getting. You get what I'm saying? Yes. You get what I'm saying? Yes. Mvuze cyakanga cya gatanu cya karindwi rero utazi kwirinda guhemuka. Yego. Ugahemuke kuko urabona ibintu byo guhemuka niyo bitakugizeho ingaruka bigira ingaruka ku bawe. Wabyumvishije? You get what I'm saying? Yes. Icya munani kubaha igihugu cyawe. Kubaka igihugu cyawe irimo kugikunda arya mvuze cya karindwi. Yego. Cya munani kubaha igihugu cyawe. Kubaha igihugu cyawe. Kubaha igihugu cyawe rero birimo kubaha abawe birimo kubaha abawe mvuga ni abavandimwe bawe abaturage bawe ababyeyi bakubyaye bakuru bawe barumuna bawe basaza bawe bashiki bawe. Icya cyenda kwiyubaha wowe ubwawe. Yego. Kwiha agaciro. Cya cuma aricyo gikomeye kubaha Allah bismillah wala bismillah wala Allah kubaha Imana bismillah akbar bismillah akbar jebora cyane imbere aravuga ngo bismillah Imana niyo nkuru bismillah va mugenga wajya wumva uceceka wumvemo n'ibintu bizajya bigufasha mu buzima. Buriya umwisilamu yavuze ati bismillah akbar bismillah akbar bismillah akbar Imana niyo nkuru mwana wanjye Imana niyo nkuru. Usengera he? Bismillah Imana nje nsengera mu mutima wanjye ngaye. Yesu kuvuga mu Abisilamu. Nje nsengera mu mutima wanjye kuko idini rya mbere ni umutima. Mu gitondo nabonye umuntu wa commentinze kuko uyu munsi haraba icyo bita ngo ni boxing day muri Tanzania arabatera amakofu bari bukine. So mukanya ndaza kuba mbikurikira ko nkunda itera amakofu cyane. None hari umuntu wa commentinze munsi ngo uwo mutipe waje wambaye ikisilamu nyine bari kuberekana aribyo bita face off mbere yuko banza kurwana hari ibintu bahura gutya bakaganira. Bavuze ngo mutipe niko bavuze ngo mutipe waje wambaye ikisilamu
ni umuyisilamu urebye wakomentenzemo ngo yambaye neza ngo ni ikikugaragariza ko ngo iri dini rya kisilamu ni idini ryiza. Nanjye namushubije ndamubwira ni hakuna dini ya ukweli. Namushubije mu Kiswahili. Hakuna dini ya ukweli. Dini ya ukweli ni moyo wangu. Fanya matendo mema ndio atakupeleka peponi. Niko namushubije mu Tanzania. Nawe itansubiza. Yari kuri Instagram yabo. Nawe itansubiza. Arambwira ngo umeongea ukweli kaka. Uvuze ukuri. Yego. Rero idini rya mbere ni iki? Mu mutima. Umutima ibikorwa. Yego. None se ngiye kukubaza. Ngiye kukubaza. Yego. Ngiye kukubaza ikibazo. Gikomeye. Wenda abavandimwe baraza kubyumva cyangwa se n'abanyarwanda babyumva. Ngiye kukubaza ikibazo gikomeye. U Rwanda kuva jenoside yarangira rukabohorwa itariki 4 z'ukwezi kwa 7 mwaka w'1994 sibyo? Perezida Kagame yaravuze ati abanyarwanda bareke kugira gute, bareke guhora, bareke kureba nijisho ngo uyu n'umutu n'umututsi ibintu by'amoko biveho. Aravuga ati hagomba kuba ubutabera. Aravuga ati umuntu wese azajya abona akazi uko bifitiye ubushobozi, batareba ngo uyu ni mugufi n'umuremure, batareba ngo aturutse hehe. Aravuga ati umuntu yajya mu gisirikare cyangwa mu gipolisi kubera ko bifitiye ubushobozi. N'ibintu nguha izo ni 6000 factors z'umuyobozi mwiza yakoze. N'ibindi urabona avuga ati abatagiraga amata babaha amata bagira inka kuko buri yumwe y'amata nta mutima mu bugira. Watekereza gutema umuntu. Ntabwo ngubeshya. Nta muntu wanyweye amata ugira rombi. Ntabwo ngubeshya. Buri umuntu wese wanyweye amata. Ndakakubutagira ndakubeshya nta muntu wanyweye amata y'inka wasamye akanywa amata y'inka wagira roho yo kwica umuntu. Biriya byose perezida abikora kugira ngo abana bagire ubuzima bwiza, batagwingira, babe barebare barambuke, bagire n'umutima mwiza. Ubwo ni zimwe muri factors nkubwira. Ateza igihugu imbere none aravuga ati u Rwanda ikintu cyitwa umutekano buri wese afite uburenganzira mu gihugu cye. Ubutabera buri ikintu cyitwa ubutabera ni ikintu gikomeye cyane. Ni ikintu gisenya leta nyinshi cyane ubutabera budahari. Ubona buri gihe agenda akajya gukemura ibibazo bimaze imyaka. Babonye nababwira atari ko mba narababwiye ngo mukore ibi bintu kubera iki? N'ijambo ry'umuyobozi mu Giswahili ubundi baravuga ngo neno na kiongozi ni amuri. Ngo ijambo ry'umuyobozi ubundi ni itegeko. Niko mu Giswahili bavuga. Bese umuntu akubwira ibintu njya bigusubiriyemo warabibonye. Ariko icyo nkubwira, icyo nashaka kukubwira, ndagaruka kuri rya jambo. Idini rya mbere ni umutima w'umuntu, ni ibikorwa by'umuntu. Ninde mukozi w'Imana, ba bishop, ba pasiteri, ba poso wakoze ibyo bintu nk'ibyo Kagame yakoze? Ntibirirwa bavuga ngo abakozi b'Imana. Ndaguha umurongo mbigusubiremo. Abakozi b'Imana muri jenoside harabishe. Yego. Padiri Perode yaje hano mu Rwanda uzakurikirana amateka ye. Hari abantu banuza baba padiri tujya twumva bakoze genocide ntitubumva. Yego. Kandi ngabo bantu n'abantu bari bariyeguriye Imana. Aba pasiteri bakoze genocide. Ijuru tuzatwarwamo n'ibikorwa dukora. Yego. Umuyobozi ejo bundi Museveni yamamaza yavuze ijambo ryiza Kaguta. Aravuga ati nimumbabarire mu miyimanda nkorera abaturage mbateze imbere n'ubundi ndimo ndisazira ninjya mu ijuru Imana ikambaza ngo wakoreye iki abaturage bawe nzabona icyo nyibwira. Niko yavuze. Warabyumvise ati nzabona icyo nyibwira igihe nari kwisi Mana abantu bamaye kuyobora nabakoreye neza nakoze ibi nibi. Yego. Ubwo bitorose Guno Basanjo wahoze ari perezida wa Nigeria bigeze kumaza bati assume you meet God now. Tekereza nk'ubuye n'Imana suppose spese que tu peux rencontrer avec Dieu. Qu'est-ce que tu peux dire à votre Dieu? Niki ushaka kubwira Imana yawe? Assume that now you are meeting a God. What can you tell God that you did for your people? Niki wakoreye abaturage? Yaravuze ngo I can tell God that I did my best and God will do the rest. Nakoze ibyo nari nshoboye, nakoze neza, ibisigaye ni Imana. Uzi mpamvu nkubwira ibyo bikorwa byose Perezida Kagame akora? No kuvuga ngo ni ibikorwa Imana yemera. Arakorera Imana, arakorera ijuru, arakora ibyiza. None se abo ba bishop bararwanira amatura ahubwo ujye ubona ngo ntuza ngo yanwaye intuza. Si ibintu bya madini. Kiye ngo ntuza wakugira pasiteri bira byose ntiwabihindura. So pasiteri byakundara. Oya, avuga kuvuga ngo wamagira pasiteri. Vuga tuwabaguhaho ubushobozi, rivuga mu ijambo rimwe. Wagwaha ubushobozi kuba pasiteri. Oya, wabaguhaho ubushobozi. Wabaguhaho ubushobozi. Ubona ari iki wabahinduraho cyangwa n'iki wabakorera? Nakurikirana inyigisho zabo nasanga zidari nkajya mfunga. Ari nabyo bakora. Kuko none se wabonye wo muri Ghana yabwiye abantu ngo nibazana amaturo ngo isi yose ngo igiye kurimbuka. Yaguze imodoka ya danje. Yaguze imodoka ngo ya danje mwabira ibintu bamuhaye. Bamufashe. Leta isimufata. Kuko arabeshya rubanda. Wabonye yitwa Kibweteri yaza byabana ati muzana imitungo mu 2000 ati sirarangiye. Aba pasiteri
pasiteri mwumbabarira abakozi b'Imana pe, Imana kwiriho mwakoreye Imana mukareka gukorera inda zanyu no, kandi nukuri reka mbabwire abapasiteri muranyumva abakozi b'Imana muranyumva pe, ngenda bivuze kandi nanjye ndijwi ry'Imana pe, ndi influencer mbarusha n'ijambo murabizi, mwebwe ibyo muvuga bigarukira ngiyewe murabizi ko supermanager mbarusha ubustari bapasiteri bakozi b'Imana ibyo bintu muferera mu mutaka w'Imana mubeshya muzabazwa ibintu bikomeye, nakazi kanyu muzabazwa byinshi. Supermanager aravuze kandi n'umuhanuzi we bihorere ngenda babwiye Supermanager bavuze wari wavuze ngo nibakamira inka hasi ntabyumvise niba ari mu majyepfo ngo inka ngo banywa amata yo ni idini nyabake koko reka da yarabikuye mu kanwa arabivuga ntawe ndebera koko mwaretse tukabana turi abanyafurika tukikundanira nta muntu n'umwe urutundi kuri iyi si ubujiji nibwo bwari bwaratwishe bad governance muveze governance yayindi Habyarimana uyu ni umutu uyu mwana adatsinda ngo atajya ngo ni yaba minisitiri ngo avuka muri ubu bwoko ibyo bintu leta y'ubumwe yarabirangije ibyo byavuyeho cyane mwaretse tukikundanira injustice ni ikibaho tugashaka amafaranga reconciliation niyo twashyize imbere injustice ntikibaho reconciliation niyo twashyize imbere justice mu Rwanda irahari ahasigaye twubaka igihugu cy'urukundo ikindi mu madini mureke kwiba abantu wowe umuntu arakubwira ngo shyira hasha umva sha ngo shyira ubukene bwawe ukazana igihumbi ukakimuha wagendera muri Range Rover abana be biga i Burayi afite inzu y'umutamenwa akakubwira ngo shyira ubukene bwawe ahubwo arimo arakubwira ngo shyira n'ibyo wari ufite none se we ko ashobora kugusengera ko ashobora gusenga ubukire bukaboneka nabanza asenge ubukire buboneke noneho wowe wareke no kukwambura ibyawe ufite nawe yisengera ibyo abibona ushaka kugakanura ijambo ry'Imana ryemera gutura ntusubiriremo ikintu watura ibyo utafite oya urabanza ugashaka ugatura nyuma urakoze cyane ariko uremera ko umuntu buriya abantu ntibazi ikintu gikomeye buriya ideology ni ikintu gikomeye cyane ideology buruzi ko Boko Haram ICC ya mitwe y'ibyebe ku isi yego buriya bagufashe ntago bakwica iyo bagushimuse bagutwara ahantu ukarya oya ukarya ukanywa barangiza bakakwigisha icyo bita ingengabitekerezo zabo yego ideology barangiza bakakurekura barahanije bakubwira bati subirayo ukanga utigenda shaka kubana nawe bakakubwira bati turarwanira ko ubaho ariko ideology uzi icyo ari cyo ntabwo wumvishije abana batoya ahangaha bajya baza bari barafashwe bugwate muri FDLR baza bati ntitwari tuzi ko u Rwanda rumeze burya bati baratubwiye ngo mugeze mu Rwanda abantu baricwa ideology ni ikintu kibi so ideology turimo turarwana nayo ideology ariko Imana iradufasha kuko yaduhaye ubuyobozi bwiza buryo ubuyobozi bwashyizweho n'Imana Imana iraburengera cyane ntibiba byoroshye amacumu duterwa wa munyamakuru we ntabwo ari make ariko yose tuyacamo kubera ko turinzwe n'Imana turinzwe n'iki n'Imana God is good. God is good. Mtoto wa Mungu. The game changer, bad man, president of the street, ambassador of the ghetto, voice of the money, the best of East Africa, the front line commander, ATM machine, the original copy, the brother from another mother, the King Kong, supermanager the King Kong. Yes, I'm the King Kong. Inspiration of the youth, from zero to hero, from nowhere to everywhere, from nothing to something, from scratch to the sky, from grass to grace, from pity to Paris, from victim to the champion. Mtoto wa Mungu, the Konyene boy, talk of the city, most wanted, vibrant, king of social media, supermanager is in the building. I'm in the house, people of East Africa. Wagwana man, wagwana. Akantu wambwiye ngavuga ni uzava ku isi udakijije. Utagijijwe umbwira ngo wageze ngo mu Bugande ngo Museveni akagira ngo igihugu kirafashwe. Museveni nageze kuri airport ya Entebbe Museveni avuga ati siyo ni kudeta baramubwira bati umura ni wa muhungu wawe w'umusitari bati supermanager yinjiye mu Bugande yagiye kumva yumva n'amabuye yatangiye kuvuga ati sibyo nibiki bati humura super niki kintu ujya yibuka gituma ukaza ingamba zo gushaka amafaranga cyakubayeho uri umukene nuko data yambwiye yuko muri 59 ahunga bamaze kubambura ibintu byose ahungira i Burundi mu hantu bita Umushiha noneho uburyo ngo babagaho barabanje babatwara mu kintu ngo bita Kibeni ibi imodoka bita Ibeni bakajya babenura bamena hasi iyo ni inkuru ariko sinyizi ni story from my dad noneho ngo ubuzima bari babayemo bari babayeho nabi cyane noneho papa barabwira ati abiza abatariza babaha amasuka papa rero guhinga ntiyari abizi nyine byanze papa ngo hari umugabo wamugiriye neza cyane ahora ambwira ngo uwo mugabo yitwaga Rukeba yabaga i Burundi ariko papa nawe yarambwiye ati
umugabo yaje kwitaba Imana, yari umwe mu bakada ba FPR ngo apfira muri Tanzania, muri kwa kundi bajyaga bagenda nyine bajya gukurikirana iby'imisada no kujya kureba abahungu ku rugamba, ariko ngo agiye gupfa ngo abahungu bari bageze i Kigali benda gufata umujyi, ngaramubwira ati ndatabarutse ndagiye, urumva turagwara ukuntu umuntu yabaga yabyimbye amaguru, ibintu ni byinshi byo ngiye kubivamo byantera n'amosiyo. Papa yajyaga ambwira ati Rukeba yarambwiye ngo uzarwanye ibintu bibiri, atagiye gupfa, uzarwane n'ubukene gakumba kandi uzarwanire kugira igihugu cyawe. Rero ubukene papa urumva ko yajyaga bunsisitizaho, akambwira ati mwana wanjye ubukene butuma ubura ijambo mu bagabo, ikintu kikuvana mu bagabo ubwo wabura iki kukirwanya, ugomba kukirwanya wivuye inyuma. Yubwira waramuseni. Yes, amubwira. Nibyo rero nkubwiye iryo jambo Kamanda yajyaga arimbwira, ako na Perezida Kagame yarabivuze, na Kamanda yarabivuze, yaravuze ati work hard until it pains because poverty hurts much more. Yes. Ati kora cyane uruhe, ati ntuzategereze kurushywa n'umuruho w'ubukene, ati kuko umuruho w'ubukene wo urarushya cyane kuruta gukora cyane ukurushya. Asante sana. Ariko uzi ko iyo ukene ukabura umuryango kandi uhari. Asante, none ko byivugiye urabyivugiye rero. Nge nibyo ngibyo, we nta kintu ujya wibuka cyakubayeho nkawe. Ibyo naje mbona nashaka kubivuga, ibyambayeho igihe kare katarafatwa mugani w'abajya mu gindi byinshi. Gusa icyo nibuka gikomeye, nigeze kujya muri studio banshyira hanze ndanyagirwa, nagiye Igikondo, hari studio usangamo abastari sinshaka kubavuga. Nibo bagusohoye se cyangwa harimo na Bruce? Oya, abastari ntibansohoye ndabarenganye. Gusa producer yarambwiye ngo bugiye hanze wowe, ndanyagirwa imvura iranyagira. Hano ni iki gusetse? Producer yarabyibagiwe ntabizi, turahura kanyita boss nkanamusengera, yarabyibagiwe ariko ngenda bizi. Ntago yabyibagiwe no kwirengagiza, ntago yabara kubyibuka. Ahubwo murahura isoni zikamukora, ntago nta muntu ujya yibagiwe. Tera kanwa nakuramo n'icumi nkamuha ariko nta kibyibuka. Ariko cyangwa se arabyibuka mugani. Ntago yabyibagiwe. Yagije umunsi wose naragiye nshyira hanze. Ngo nyine abastari buzuye barimo kurikodinga. Ngewe ubwo nari nje ngiye kurikodinga indirimbo yanjye. Yindi nashyizemo umukobwa Bisho. Sheira. Arambwira ngo bugiye hanze. Ase super. Icyo gihe byaranandakaje mitamvaho kuri yo ntuza, mitajya kwirikodingira kwa nyakwigendera Junior Multi System na Zizwa Patch. None nahise njya kwa Zizwa Patch no rikodingirwa na Zizwa na nuza na Junior Multi System. Kuko studio yindi nari nagiyemo yarandakaje banyagije hanze. Mbese ni icyo gikorwa ariko byanyerekaga ko badomini ntibimbabaza kuko bazi ko buriya muri Bibiliya ngo Dawudi ni mari Dawudi yigeze gusuzugurwa katarafatwa ataraba umwami. Ngo noneho ngo umuntu wari umurinzi we ngaravuga ngo ariko ngo kuki bagusuzugura ngo waretse nkica umuntu, nyina kica abandi bamusuzugura. Dawudi aramubwira ati oya byihorere, ati bireke kuko atereka bansuzugure bari nyine niko Imana yabyemeye, ariko kazafatwa nanjye bazanyubaha. Nyuma rero abaye umwami babandi bose batangira kugira gutya koma amashyi. Baretse nkareba umupira wa Egypt na South Africa ko watangiye. Reka turebe umupira wa Egypt na South Africa. Ahangaha nababwiye ko ari screen nini cyane, igaragara neza cyane rwose, wagira ngo umuntu yabaye yibereye kuri stade. Super Manager tumurekurire ahangaha. Super Manager umwaka wa 2026 uzakubere mwiza, uzabone mu byiza byose. By the way umwaka wa 2026 ni umwaka ukomeye cyane kuri je. Imana izandinde kandi abyizeye ko izandinda. Ubyo nyisaba ubuzima kuko nicyo gishoro cya mbere. Ubuzima nicyo gishoro cya mbere cyane. First wealth is health. Bisubiyemo abanyabwenge mu nyumva. First wealth is health. Yes. Ubukire bwa mbere nuko ufite ubuzima. So ndabyizera ko ntego zanjye nyinshi zizagerwaho. Urakoze cyane. Najambo abwira Bruce Melody na The Ben mwakira gitaramo cyangwa Bruce Melody na The Ben nibakomeze bakore cyane basore music kandi bakomeze bambuka umupaka ni barumuna banje kandi tuzaza kubashyigikira. Ndabwira n'abanyarwanda babashyigikira en general n'abana b'abanyarwanda. Urakoze cyane Baraka TV. Super Manager Vibes nabo bakomeze bayirebe. Ibiganiro byose bazajya babisanga kuri izo televiziyo ebyiri kuko nubundi nigi wakuzamuye ngwino ngushyire mu gakino. The Badman wagwana Big Six agwana ya man Badman Super Manager. Yes. Reka turebe Egypt. Asante sana. Asante sana. Ari nako kandi mbonera